abo bazanye hano mu gace k'Igisaka barahatujwe nyuma hazanwa abandi bahutu bavuye muri komine za Ruhengeri cyane cyane batuzwaho ku nkengero z'ibiyaga hafi y'umupaka wa Tanzania imirimo y'ibijumba hantiri bwite nyirizina hitwaga ku munzani n'ubu niko bahita hakaba ariho hari harimo inzira baba abantu banyuragamo bagiye guhinga ku nkengero z'uruzi rw'Akagera icyari kigamijwe ni ibintu bibiri bavuga icyo gihe politiki ariho yavugaga yuko abo batutsi bagomba kubabuza kuzasubira mu bihugu byo mu mahanga ngo kugira ngo batagirana contact n'impunzi zo muri Tanzania ibugande ni Burundi niko rero bafashe ku nkengero z'ibiyaga bikikije kibungo bahatuza abenshi cyane bahatuje na bahutu bavuye mu Ruhengeri na Gisenyi na Gikongoro hari n'abari barahizanye baje gushaka amasambu uko abatuza ukajya ubona ibintu bigenda bihinduka wajya kumva kumva abahano mu hepfo mu gifunzo bahatuye muri ibyo bisigara bazamuka baje nko mu isoko cyangwa nko mu misa cyangwa se baje nk'ara mu busantire bakavuga ngo tugiye kureba babagana ngo ntabwo bari abanyarwanda oya babaga bagiye kureba babagana none bikura gutyo ku buryo inkotanyi zari zimaze gutera muri 90 inkotanyi zari zimaze gutera aba bahano ku gifunzo noneho babandi bagiye baza gutyo batangiye kujya baza bakaza gukora amarondo hehe kuri iyo midugudu yacu aho twari dutuye kaza gukora amarondo ukajya kumva ukumva nka mu gitondo ngo umuntu runaka baje baramufata baramujyana ngo babonye ngo abantu icyo gihe bakoreshaga amaterime ngo babonye ngo abantu ngo bambaye ngo amakanzu ngo y'imyeru ngo ninjoro ngo binjiriwe ngo ni inkotanyi muri 94 Jenoside itangira dusanga hari hashize imyaka hafi 40 ingengabitekerezo yo kwanga abatutsi kubima uburenganzira bwabo kwiza urwango kuri bo igende yigishwa mu mashuri muri za mitingi z'amashyaka ya politike bafashemo abasaza bitwa ba Gasana bafashemo abasaza bitwa ba Kagaba bajya kubafungira ikibungo muri sale polivalentara niho babafungiraga sale polivalenta ya kibungo babafungira mu munyu icyo gihe na mama gihe umbyara nibwo baje kumureba mu rugo nawe baramufata kuko 1989 yari avuye Uganda bamuhekenyesheje passport yo yari yambukiyeho ajya Uganda anagaruka barayimuhekenyesheje n'ifoto arayimara ibyo rero abantu bakoze jenoside byari byarabagiyemo ku buryo jenoside igeze bumvise ko kwica umututsi cyari nk'ishema iki kibaya rero ubona iki kibaya ni ikibaya cy'uruzi rw'Akagera hano ariko ahangaha ni mu murenge wa Mpanga aka kagari turimo kitwa kagari kanasho kuri uyu musozi rero ubwaho ni ku musozi waho bita Nyabubare muri jenoside rero urabona imirima hano hepfo y'ibijumba imirima y'ibijumba hantiri bwite nyirizina hitwaga ku munzani n'ubu niko bahita hakaba ariho hari harimo inzira baba abantu banyuragamo bagiye guhinga ku nkengero z'uruzi rw'Akagera noneho urabona akantu kakarwa hari hakurya karakarwa bakitaga kwizinga n'ubu ni nako kwitwa karanahingwa mu gihe rero cya jenoside ababashije kurokoka hano babashije kurokorwa n'iyi nzira ariko ntabwo byarenze iminsi ibiri kuko mu minsi ibiri gusa ahangaha inzira ntiyari igishoboye kuba nyabagendwa abicanyi bari bamaze kuhatangira kuko umunsi wa mbere wabaye w'imodoka yaje inyuraho ivuga itabarebare mushyire hasi barara basahura n'abantu bagerageza kunyuranamo gutyo ku munsi wa kabiri nko mu masasita nibwo bari batangiye gutema abantu aha rero hari hafunzwe nta n'umuntu wabaga cyongeye kuhanyura abaharukukeye bahanyuze mu masaha ya nijoro n'amasaha yabanjirije umunsi wo gutema abantu umunsi wo gusaba ahangaha muri iki kibaya boherezagamo imbwa imigiki aha muri iki gishanga noneho bigatuma abahunga batabona aho banyura icyo gihe rero ubundi buryo bwabaga busigaye bwari uko ababaga bahigwa bageragezaga kwihisha mu misozi iri ahangaha ikikije kino kibaya ibirebana no kwanga abatutsi mu gace k'Igisaka ntabwo twabitandukanya na politiki yariho muri rusange yo gutoteza abatutsi mu gihugu hose kuko yari politiki imwe igamije ibintu bibiri icya mbere yari politiki yagenderaga ku cyo bitaga ngo ni equilibre ethnique régionale ni ukuvuga ngo ni iringaniza ry'amoko n'uturere
muri iryo ringaniza rero abo bibasiraga bwa mbere ni n'abatutsi ariko hagakurikiraho no kwima bumwe mu burenganzira abahutu nabo bakomukaga mu tundi duce cyane cyane induga n'igice kimwe cy'iburasirazuba bw'igihugu ngarutse rero kw'icyo kirebana no gutoteza abatutsi nyirizina hagiye hashyirwaho politike nyinshi mbi ziri muri uwo murongo agace k'igisaka kuko ari nakubungubu katureba ni hamwe mu hantu abatutsi bagiye bimwa amashuri ku buryo bukabije ndetse niyo turebye nko mu myaka hagati y'1982 wasangaga n'abantu bakomoka mu gace k'igisaka imyanya babonaga muri leta ari mikeya hari n'igihe cyashize kinini nta muyobozi mukuru ukomoka mu yahoze ari prefecture ya Kibungo wageze ku rwego rwo hejuru bikagaragaza rero yuko aka gace duce twose twagiye dutuzwamo abatutsi benshi natwe twagaragariragamo kubatoteza ku buryo burenze ubw'ahandi rero ni umwe mu mwihariko ukomeye ikindi nababwira kuri aka gace k'igisaka muri 59 hashyizweho politike bitaga mu gifaransa ngo ni detutisation ni politike yahimbwe n'umunyapolitike w'umuparimehutu witwaga Rwasibo Jean Baptiste wanigeze kuba ministre w'ubutegetsi bw'igihugu ku gihe cya Kayibanda Rwasibo rero n'iyo politike yavugaga yuko hari uduce tugomba kwimurwamo abatutsi bakajya kubatuza ahandi akavuga ko Gikongoro Gitarama Ruhengeri babimuyeyo benshi babazana mu Gisaka abandi babajyana mu Bugesera urumva rero ni mwubwo buryo bwo kugira ngo n'abatutsi bavanwe mu masambu yabo mu mitungo yabo hari abagiye bazanwa muri aka gace k'igisaka hari n'abandi baje nyuma bo baje kwishakira amasambu cyane cyane n'abari bavuye ku Kibuye bashaka aho bororera inka hari n'abandi baje kunyuma kuhatuzwa n'ubutegetsi wenda turabigezaho mu buryo bwari bugamije kugira ngo abo batutsi banyarubuye bo mu Bugesera bajye bagenzurwa cyane cyane babinyujije ku mipaka y'u Rwanda n'ibyo bihugu abantu bambukiye kuri kino cyambu cya hano babaga baturutse za Nyarubuye cyari Kankobwa hari n'abandi baturutse muri za Mushiki ndetse hari n'abaturutse za Ngoma abenshi inzira babashije kuza bagamije kunyuramo yari inzira yahangaha icyambu cya hano cyanyuzeho abantu b'imihanda yose abaturutse muri za Ngoma ari abaturutse hano mu cyahoze ari komine Rusumo abenshi barahanyuze hari n'ababashije guturuka za Nyakarambi bakaza bagakubita za Nyarubuye bakaza gutyo bagaca kuri iki cyane iki kibaya abatutsi baguyemo ni benshi rwose hari abinterahamwe zafataga zamara kubafata zikabamanukana zikabashambagirana zikabaroha mu Kagera hari n'abandi interahamwe zafataga zikabatemera ahangaha ku gifunga kubera ko uburyo hano byari byubatswe wenda kwaza kubigaruka imbere uburyo hano byari byubatswe abantu bari baraha hari harabayeho n'uburyo bwo gufata abandi bantu babatuza hano hasi ku nkengero z'igifunga ariko ikigamijwe ari ukugira ngo bazatangire igihe nikigera kuko wabonaga byarateguwe igihe nikigera bazatangira bari batuye hano muri ino midugudu bari barahatujwe kugira ngo be kugira gute kugira ngo be kwambuka niyo mpamvu rero n'igihe Jenoside yari itangiye aha kwinyagambura ntibyashobokaga kubera ko abagombaga gukora defense yo kwica abavugaga baturutse mu mihanda babaga batuye hano hasi ku gishanga abacaga kuri iki cyambu iyo bageraga hari hakurya barakomezaga bakagenda bakajya mu nkambi ya Burigi ariko ubwo ni ukuvuga ngo abahigwaga bahise bakomeza mu nkambi ya Burigi iki cyambu cyaje gukoreshwa n'ubundi n'abandi bantu baje guhungira za Benako naho bita za Cyabarisa aho baje kunyura kuri iki cyambu ko 1982 ubutegetsi bw'Ibugande bwari buyobowe na Perezida Milton Obote birukanye abanyarwanda b'impunzi benshi bari barahungiye muri icyo gihugu babirukanye abenshi baraje binjirira mu Mutara hafi ya bose noneho ubutegetsi bw'u Rwanda nabwo buvuga ko abo banyarwanda
atari abanyarwanda mu byukuri ko bagomba gusubira Bugande ariko bunavuga ko bwemera yuko muri bo harimo abanyarwanda bake cyane uko amateka bigaragaza haje abantu bagera ku 35,000 icyo gihe u Rwanda rurabirukana hafi ya bose rusigarana bake abo bake rero basigaranye bamwe babatuje mu Mutara abandi babazana muri aka gace ka Kigisaka mu buryo bwo kubaha amasambu birumvikana rero yuko nk'uko kubatuza aho ngaho banabajyanye ahanini nko mu Mutara batuje ahantu hari n'impunzi z'abarundi z'abahutu baje muri 72 ariko abo bazanye hano mu gace k'Igisaka barahatujwe nyuma hazanwa abandi bahutu bavuye muri komine za Ruhengeri cyane cyane batuzwaho ku nkengero z'ibiyaga hafi y'umupaka wa Tanzania icyari kigamijwe ni ibintu bibiri bavuga icyo gihe politiki ariho yavugaga yuko abo batutsi bagomba kubabuza kuzasubira mu bihugu byo mu mahanga ngo kugira ngo batagirana contact n'impunzi zo muri Tanzania ibugande ni Burundi niko rero bafashe ku nkengero z'ibiyaga bikikije kibungo bahatuza abenshi cyane bahatuje n'abahutu bavuye mu Ruhengeri na Gisenyi na Gikongoro hari n'abari barahizanye baje gushaka amasambu nkubiwe urebye cyahoze ari komine Rusumo abaturage benshi bayituye nabavuye muri prefecture ya Gikongoro mu yahoze ari komine Mudasomwa Muko na Musebeye ndetse na ngenda yo mu Bugesera byose yari yo politiki imwe yo kugira ngo bakumire abatutsi boye kujya bashobora kujya mu bihugu bya bikikije u Rwanda mu buryo bwo kubabuza kubonana na bene wabo abo bahutu rero bahatujwe bari bafite iyo misiyo yo kujya babagenzura ndetse banakoranaga n'inzego z'iperereza mu buryo bwo gutanga makuru y'abatutsi bashobora kuba barajyaga mu mahanga nyamara abandi baturage bo bashoboraga kugenda kuko no kugira ngo ushobore kwambuka icyo gihe wagombaga kuba ufite passport cyangwa se icyo bitaga laissez-passer rero kugira ngo bazaye guhura umutuzi cyari ikintu kidashoboka cyane cyane ko munabizi mu ndangamuntu ubwoko bwabaga bwanditsemo passport ntabwo ari yoroshye kwibona nk'uko ubu ngubu bimeze yabonaga umugabo igasibundi abo batutsi rero baranarushye cyane ku buryo na genocide igera iyo ukoze ubucukumbuzi usanga abo bahutu bagiye batuzwa mu gace k'Igisaka mu gace k'Ubugesera ni nabo babaye ba mbere mu kugira uruhare mu kwica genocide yihatangiraga baraje rero igice kimwe cyabo abatari bafite inka bagiye mu Mutara aho bita Kibungo abari bafite inka rero bakomeje babazana hano noneho icyo gihe abo akibondo bahamye n'abahano barahaba bafite inka noneho bizajya kwikubita muri za 86 gikubiza muri za 86 nibwo haje kubaho delegasiyo yari igizwe n'abagande na delegasiyo yari igizwe n'abanyarwanda baza mu makambi bakaza bakora amabarura babaza abashaka ngo gusubira muri Uganda bagende noneho ngo bakabaza bya nyirabishwa ngo nabashaka guhama mu Rwanda ariko mu by'ukuri cyari kigamijwe abonaga igice kinini icyari kigamijwe nuko basubizwa muri Uganda kuruta ko hari abo baza bavuga ko biyandikishije guhama mu Rwanda kuko n'abahahamye bahahamye nk'aho ari ku ngufu banga gusubirayo noneho ubwo icyo gihe nibwo abiyandikishaga ngo gusubira Uganda basubiyeyo bari bake ariko noneho babandi bakomeje kuresista bakavuga bati twe ntituzasubira Uganda baje no kubahindamo baratangira bakoreye ibikorwa by'icarubozo hari abishwe hari abakubitwaga noneho basubira Uganda ku ngufu abakomeje gushingira hamwe rero nibwo byaje kugera aho ngaho baravuga bati bo noneho abakomeje gushingira hamwe bari aho ngaho mu Mutara Kibondo baravuga bati noneho reka tubajyane kubatuza inaje ariho hano igice kimwe cyabo bashijyanye muri birenga mu cyahoze ari birenga ari igice kimwe cy'abaturage bagiye kwatuzwa muri abo bari bari Kibondo none ikindi gice kinini bakizanye kugituza hano kiza gisanga abandi bashingiye hano bo banga gusubira muri Uganda ubwo niko n'ababyeyi banjye niko baje ubwo baraje bazanwaga n'amabisi nari umwana muto guhera aho bita Rushonga n'irya hariya ku isoko kuza ukagera aho bita hano hepfo Ibanda ubu ngubu hitwa muri kabiri ariko icyo gihe hitwaga muri gatatu yari imidugudu itanu ni imidugudu itanu n'ubu ihari abo bantu batujwe guhera Rushonga kugera aho ngaho muri gatatu noneho mu kuhabatuza barabazanye baratuzanye barahadutuza bamaze kuhadutuza ubwo icyo gihe haza kubaho gahunda umushinga witwa Afrikaya uraza utwubakira amazu bahashyira n'ibikorwa remezo amashuri nari novurira ubona ahangaha nicyo gihe ryubakiwe nari amashuri tuvuyeho ubwo noneho
ariko mu gutura haje kuba makano ko kuba baragendaga bagakomanda abantu baturutse za Ruhengeri na Kibuye none bakaba bakabazana bamara kubazana bakaza bakavuga ati mwebwe abo twavanye mu Mutara turabakatira amasambu ariko aho ngababo barafata ibisigara byasigaye bidakaswemo amasambu nuko nguko rero bahise babazana amasambu aya ngayo ureba kino kibaya bakataga amasambu bagakata bajya kwegera igifunzo igice kigana ku gifunzo bakakihorera none abo ngabo bavanye za Ruhengeri n'ahandi barabazanaga bagahita babatuza muri cya gice cyasigaye hepfo ku gifunzo noneho ariko icyo gihe uko abatuza ukajya ubona ibintu bigenda bihinduka wajya kumva kumva abahano mu hepfo mu gifunzo bahatuye muri ibyo bisigara bazamuka baje nko mu isoko cyangwa nko mu misa cyangwa se baje nk'ara mu busantre bakavuga ngo tugiye kureba babagana ngo ntabwo bari abanyarwanda ya babaga bagiye kureba babagana none bikura gutyo ku buryo inkotanyi zari zimaze gutera muri 90 inkotanyi zari zimaze gutera aba bahano ku gifunzo noneho babandi bagiye baza gutyo batangiye kujya baza bakaza gukora amarondo hehe kuri iyo midugudu yacu aho twari dutuye kaza gukora amarondo ukajya kumva ukumva nka mu gitondo ngo umuntu runaka baje baramufata baramujyana ngo babonye ngo abantu icyo gihe bakoreshaga amaterime ngo babonye ngo abantu ngo bambaye ngo amakanzu ngo y'imyeru ngo ninjoro ngo binjiriwe ngo ni inkotanyi uko niko bajyanyemo abantu bafashemo abasaza bitwa bagasana bafashemo abasaza bitwa bakagaba bajya kubafungira ikibungo muri sale polivalentara niho babafungiraga sale polivalentara ya kibungo bafungira mu munyu bafashemo abasaza bitwa barukiriza hano hirya muri gatatu bafashemo umugabo icyo gihe wari utuye hariya murambi witwaga Munyaneza Munyaneza yari umugabo wari warize we icyo gihe yakoreraga ikinyamakuru cyitwaga Kanyarwanda cyamaganiraga kure ubwicanyi bwari butangiye kujya bukorwa ahangaha rwihishwa gake gake icyo gihe nawe bamufashemo bafatamo umugabo witwaga Gakumbana wari umwarimu watwigishaga hano hirya uwo mugabo Gakumbana baramufata nawe bajya kumufungira kuri sale polivalente ikibungo bafata umusaza witwaga Kabango baramufata nawe icyo gihe bamumerera nabi cyane baranamukubita bikomeye kuko icyo gihe yari amaze iminsi avuye Uganda icyo gihe na mama gihe umbyara nibwo baje kumureba mu rugo nawe baramufata kuko 1989 yari avuye Uganda bamuhekenyesheje passport yo yari yambukiyeho ajya Uganda anagaruka barayimuhekenyesheje n'ifoto arayimara ubwo icyo gihe ubwo byakomeje gutyo noneho byikubise muri za 1992 aho ngaho nibwo noneho hano hatangiye kugaragara ibimenyetso by'ubwicanyi noneho bweruye nibwo wajyaga kubona ukajya kubona ukabona hashyizeho uduheregisi utwo dutoyota turimo abantu bakavuga ngo ni inkotanyi ngo bafashe ngo bafatiye ku rugamba ngo ni inkotanyi bafatiye ku rugamba ngo bazijyanye ngo muri ya Rwandeze ngo kuko hari pozisiyo y'abasirikare ariko mu by'ukuri mu byaje kumenyekana izo modoka zahitagaho zihitanye habo bantu babaga ari abantu bafashwe mu rwego rwabo bita ngo ni ibyitso mu tundi duce tw'igihugu noneho bakabanyuza hano hari icyobo cyari hano hepfo ahangaha kuri uwo mudugudu waho bita muri kabiri ahantu umuzungu barimo guhinga ibigori icyo cyobo nicyo bagendaga bakabiciramo abandi iyo batabiciraga aho ngaho babajyanaga muri ya Rwandeze hari umuzungu wari wororeyeyo ingona bakabica bamara kubica bakabakarira bakabaha izo ngona zikabarya ubwo ngubwo nibwo byakomeje gutyo nibwo byaje noneho kwikubita biraza bigera mu gihe cyo muri 1994 birushaho gukomeza kumera nabi noneho nyirizina biraza byikubita ku itariki 7 nyine bukeye bwaho indege yari yaraye ihanutse noneho ubwo ku itariki 7 nibwo noneho twagiye kubona tukabona abaturanyi duturanye ukabona abantu batangiye kwivangura ukabona ba bandi bari batuye hano hepfo ku gishanga ku gifunzo ukabona bafashe imipanga batangiye kugenda bazamuka he bazamuka hano mu midugu icyo gihe twabyitaga amavirage bwicanyi bwabaye ahangaha ubugome bwakoranywe wenda navuga ko bwaba bwihariye
wenda navuga ko bwaba bwihariye akenshi na kenshi abo bafataga hano bo babajyanaga bababwira ko ngo bagiye kubashakira icyambu none bavuga ngo bagiye kubashakira icyambu bakabashambagirana muri aya mazi ariko bagera kukagera bakabatema bakabarundamo urundi rugero n'urw'umukecuru wari utuyemo hano haruguru uwo mukecuru wari utuyemo haruguru hano w'umugabo witwa Kabandana we baramushoreye n'umwana we w'umuhungu barabajyana babagejeje hari akukagera uwo mwana we w'umuhungu we baramutemye baramwica bamwije noneho uwo mukecuru we bamujugunyemo bazi ko atari bubashe kuga ariko umukecuru akaba n'umukecuru wari warakuriye ahantu ku mazi yaroze yoze bamutereyemo icumu bo bari bazi ko yapfuye byarangiye ariko amakuru twaje kumenya kuko ndumva ari amakuru yatambutse muri gacaca amakuru twaje kumenya witwa Kabandana yaba yaraje inaha avuga ko umukecuru yaroze na ryacu muri murimo noneho amazi asa n'amuterera afata igishwaru aza kuvamo aravunaguza aragenda yaje kubaho ariko abaho ibyo cumu ryaramushegeje urumva ubwo nabwo ni ubugome gufata umuntu bamwiciye umwana imbere bamujugunye mu mazi barangije banamutereyemo n'icumu uwo mukecuru mu makuru numvise ariho njye ntabwo icyo gihe nari ndi hano ariko naje hano kuko nazakwatendinga gacaca zano nk'umuntu wari uhatuye naje hano numva ko uwo Kabandana yaje kuza gutanga ayo makuru iriya makera yabaye intandaro y'ikubitwa ry'abantu bari batuye hano baba kubita ngo hihishemo inkotanyi bibuka igihe cy'uwo bita muri isarisa aha inkotanyi bavuga ngo ni muri isarisa abantu bakubite bafashe abaturage bose bari batuye aha noneho rero ibintu byaraha byarasetsaga rero byose nabibonaga gunya n'amaso ririya shyamba ureba riri kari agashyamba kitwa makera kari agashyamba ni agashyamba k'inzitane kuva kera noneho mu gihe inkotanyi zari zimaze igihe ziteye kari agashyamba kaje kuba iturufu yo gutoteza abantu abatutsi bari batuye hano bavuga ngo bihishemo ngo inkotanyi nkuru yitwaga muri isarisa icyo gihe rero noneho bafataga gahunda yo kuvuga ngo baze guhigura muri isarisa noneho abasirikare ba Habyarimana bakaza bakajya bafata umuhutu umwe bakamushyira nka hano undi muhutu bakagenda bakamushyira nko muri metero nka 20 noneho hagati yabo bahutu babiri bombi bagapangamo abatutsi gusa noneho ubwo ngo bakagenda ikivunge ngo barimo barahiga uwo muri isarisa ariko mu by'ukuri nubwo babaga bagiye muri icyo kivunge muri aka gashyamba bavuga ngo barimo barahiga mu isarisa icyavagamo ni uko wasangaga abo batutsi bagarukaga bamwe bakubiswe abandi bakomerekejwe abandi ni uko nguko byabaga bimeze biragoye kubona igisobanuro kinyuze cyumvikanisha ubugome ndengakamere bwakoreshejwe mu kwica abatutsi muri jenoside igisobanuro kiragoye kukibona kuko ntibyumvikana ukuntu urwo ni urugero rutanze rw'abaryaga imitima ariko nko gufata impinja bakazihonda ku nkuta bakazisatura gufata abagore bagacengeza ibyuma mu myanya ndangabitsina bakabasatura n'ibindi n'ibindi kotsa abantu brochette bakazirya ni ubwo bugome biragoye kubusobanura ariko wenda wagerageza usanga urwango rwari rugenewe abatutsi rwigishijwe igihe kinini cyane guhera muri 57 hatangiye gusohoka za disikuru zivuzwe n'abategetsi inyandiko z'abategetsi cyane cyane abakuru b'amashyaka zivuga n'aba batutsi zibambura ubumuntu nko tuvuge nk'inyandiko za gitera yitaga abatutsi ngo ni birura akabita ngo ninda amagambo mabi iyo rero iyo ngengabitekerezo y'urwango yigishijwe igihe kinini cyane ku buryo muri 94 jenoside itangira dusanga hari hashize imyaka hafi 40
ingengabitekerezo yo kwanga abatutsi kubima uburenganzira bwabo kukwiza urwango kuri bo igende yigishwa mu mashuri muri za mitingi z'amashyaka ya politike mu mikorere ya leta ibyo rero abantu bakoze jenoside byari byarabagiyemo ku buryo jenoside igeze bumvise ko kwica umututsi cyari nk'ishema kandi iyo tugiye mu mateka y'u Rwanda dusanga sibwo bwa mbere ibyo bintu byakozwe kuko nko muri 63 naho abatutsi bo muri Gikongoro igitarama Bugesera Byumba naho bishwe nabi mu buryo benshi bagiye babatwikira mu nzu bagafunga inzu bagatwika bigaragara yuko abo bantu bigishijwe ngenga bitekerezo mu gihe kire imyaka hafi 40 bageze muri 94 mbega ikintu cy'umuntu cyarabavuyemo bagakoresha ubwo butindi bagiye bigishwa igihe kirekire kugira ngo nyina hari bagaragaze ko ibyo bintu banabyemeye ntitunibagirwe ko na za diskuru zavugwaga n'abategetsi hari diskuru dufite za Kambanda za Sindikubwabo bagendaga bakangura muri jenoside ko abatari bica bagomba gushyiraho umwete mbega kwica cyari igikorwa bumva cyiza gisa nkaho ari ukubaka igihugu gisa nkaho ari ngo nukwikiza umwanzi iyo umuntu wamaze kumwita umwanzi ukamwita inyangarwanda ukamwita inda ukamwita ikirura urumva bamwambuye umuntu bwose ku buryo no kumwica nabi bifatwa nk'ishema gye rero mbishyira muri iyo ngengabitekerezo y'urwango yigishijwe igihe kinini ikajya mu bantu kandi ikozwe n'ubutegetsi buryo ubutegetsi bwigishije abantu gukora nabi bibajyamo ni nayo mpamvu ubu tugomba gushyira imbaraga nyinshi cyane mu kurandura iyo ngengabitekerezo yagiye yigishwa igacengezwa mu bantu kandi bikozwe na leta Iki giti mureba iki ngiki ni igiti cy'amateka cyane iki giti cyamaze imyaka myinshi guhera muri 90 igihe inkotanyi zari zimaze gutera aha haje kuba pozisiyo y'abasirikare ba Habyarimana agahema k'umusirikare mukuru kari hano gutya munsi ya kino giti aha ngaha niho hari bariyeri aha hari igiti n'ahara hari ikindi giti hahambiriyeho umugozi wari bariyeri nukuvuga ngo iyi bariyeri yari iri aha ngaha n'abasirikare bari aha ngaha icyo gihe mu myaka itatu yamaze ahangaha icyo bakoraga nibuka cyari kirimo ingengabitekerezo ikomeye irenze n'urwego kandi yakorerwaga abana nuko iteka iyo twazaga tugiye ku ishuri kuko twigaga hano hirya iyo twageraga ahangaha bahitaga badutondesha 20 ahangaha muri uyu muhanda bahitaga badutondesha 20 umurongo umwe watondaga ha undi ugatonda ahangaha umurongo wa hano rero wabaga wegereye hariya kuri pozisiyo wabaga ari umurongo wabo bitaga ko ngo nta mfundiko bafite bariyeri yaba yari iri aha bahitaga badutondesha 20 twari abanyeshuri icyo gihe umurongo wabaga uri aha ahangaha hegereye nyine ku gahema uwo murongo bavuga ko ari umurongo waba gutonzemo abadafite impfundiko noneho umurongo waba gutonze hano ahangaha uwo murongo wabaga utonzemo abafite impfundiko ni ukuvuga ngo rero abadafite impfundiko bavugaga ko ari abatutsi abadafite impfundiko rero bavugaga ko ari abatutsi abafite impfundiko bakavuga ko ari abahutu icyo gihe cyahitaga gikurikiraho ni uko aba impfundiko wabaga uri aha ngaha umurongo w'impfundiko w'abafite impfundiko aha ngaha mpagaze noneho umurongo w'abadafite impfundiko watondaga hariya nyine hegereye kuri kiriya giti ni ukuvuga ngo ubwo abadafite impfundiko byabaga bivuga ko ari abatutsi abafite impfundiko byabaga bivuga ko ari abahutu icyo gihe ni ngombwa ngo twabaga dutonze rero ku murongo w'abadafite impfundiko kuko babaga banabirebye no ku maguru niyo wazaga gukura baradukubitaga bamara kudukubita bakaduha umuceri w'ibiryo babaga baraje bipangapanze n'amagufa bamazeho inyama tukabirya ku ngufu banadukubita
twarangiza bakatunywesha amazi muri icyo gitondo reba kurya ibiryo byaraye bici birimo ibisosi byaraye ukanywa n'amazi ku buryo twajyaga ku ishuri dutumbye nubwo ngo nuguhera muri 90 kugera muri 93 nibwo iyo bariyeri yavuye aha ngaha iyo pozisiyo yari iri aha ngaha duragahema k'umukuru w'abasirikare kari aha ngaha aha niho kari kari ubundi buhema bw'abasirikare burimo aha noneho hari kuri kari agasozi hejuru hari indi pozisiyo yari iriho abasirikare twajyaga iyo twanyuraga aha ngaha abakuru babizi baratubwiraga ngo habaga ngo hari ngo jomeri ngo ureba ngo nibyo turimo gukora mu mago byose babaga bari hariya hejuru icyo twabwira barukokeye nyarwiye kimwe n'abarukokeye hose mu gihugu kuko akababaro buriya ni kamwe icyo nababwira cyambere ni ukugira imbaraga kwishakamo imbaraga zo kubaho gukomeza kubaho bakiyubaka bakanumva ko amateka mabi bahuye nabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi ayo mateka yararangiye ubu dufite igihugu cyiza gifite ubuyobozi bwiza gikunda abanyarwanda bose kibubaka kandi by'umwihariko cyita ku bibazo by'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi aho rero hagomba kuva icyizere gituma abacitse ku icumu nabo bakomeza kwiyubaka bagakomeza gukunda ubuyobozi bwiza bafite kuko butandukanye nta naho buhuriye n'ubwabishe kuba rero hari icyo cyizere ubwabyo ni ikintu gikomeye tugomba gushingiraho icya kabiri mu mateka yose mabi yagiye aba Abatutsi bagiye bicwa igihe kinini cyane 59 63 73 abo Batutsi bagiye bicwa muri iyo myaka yose nta wigeze abashyingura mu cyubahiro nta wigeze abaririra nta kiriyo cyabaye ubu ngubu dufite amahirwe ko kubera ubuyobozi bwiza bwewe na ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame noneho ako gahinda tukavuga kuba rero buriya abantu iyo bavuga agahinda kabo bifasha no kwiyubaka si kimwe no kugahamana mu mutima umuntu adashobora kubisohora niyo mpamvu iki gihe cyo kwibuka nacyo kigomba kutubera umwanya wo gutekereza kuri abo bantu bose bagiye bicwa bazizwa icyo bari cyo batigeze bagira umwanya wo kugira ngo babunamirwe abantu bavuga ibigwi babaherekeze uyube n'umwanya wo kongera gusabana n'abacu abacu bishwe nabi twumve ko tubabere aho batari indangagaciro zabarangaga zinaturange aho niho narengera ngo nongere ikindi cya gatatu cy'uko tugomba kwivanamo ikintu cy'urwango cy'urwango kuko urwango ubwarwo rurica turebere ku byiza abacu bishwe bari bafite ikiza bakwifuje kuba bakora noneho tugikore mu mwanya wabo niho tuzaba tubahesheje agaciro ubutumwa nta bundi ni ukubwira abafite ingengabitekerezo ya Jenoside ko bagomba kuyireka kuko icya mbere ubwabo barihemukira bagahemukira n'urubyaro rwabo kuko ingengabitekerezo ya Jenoside nta kintu cyiza na kimwe ishobora kuzanira nyirayo n'igihugu cyose irica igira nabi bagomba rero kuyireka kuko niyo mpamvu maze kubabwira irica icya mbere irica nyirayo ikagira nabi n'igihugu ikagira urubyaro kuko iyo ureze abantu ubarerera mu rwango ubigisha ubugome ubigisha ubutindi abo bana ubugira ngo bazabeho bate ubugira ngo abo bazabyara bazabaho ubuhe burere ni byiza rero yuko abantu twese tugendera mu murongo w'igihugu kiduha igihugu cyacu duhere no kwitegeko nshinga kihaye inshingano yo kurandura ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibindi byose igaragariramo buri munyarwanda wese rero n'umunyamahanga yababa mu Rwanda cyangwa mu mahanga bagomba kudufasha kurandura abafite iyo ngengabitekerezo ya Jenoside burundu igacika ikindi rero abaturage twese natwe tugomba kugira uruhare mu gushaka abo bantu bayifite tukabashyikiriza amategeko bagahanwa hari n'amategeko agomba kubahirizwa abafite ingengabitekerezo ya Jenoside abo yagaragayeho bakabihanirwa ku buryo bw'intangarugero kugira ngo ishobore no gucika kuko guhana ni bumwe mu buryo butuma icyaha kigabanuka cyangwa se gicika burundu ngira ngo muranabizi no mu mateka ya Jenoside buriya abantu bagiye bica kuko mu gihe cyose Abatutsi bicwaga nta na rimwe babishe bigeze bahanwa ni ngombwa rero ko no mu kurandura ingengabitekerezo ya Jenoside amategeko yubahirizwa abantu bakabihanirwa ariko n'ubukangurambaga bukabaho cyane cyane mu rubyiruko kuko usanga akenshi urubyiruko ntiruzi neza amateka yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi ntiruzi neza n'amateka mabi yaranze igihugu muri rusange ni ngombwa rero ko urubyiruko rukomeza kuyasobanurirwa bakumva ko banafite inshingano
cyane cyane urubyiruko inshingano yo gushimangira ibyiza tumaze kugeraho kuko imyaka 2022 ishize u Rwanda rwariyubatse rumaze kugera ku iterambere rishimishije cyane abanyarwanda ubu ngubu turabanye mu buryo bwiza ni ngombwa rero yuko dukomeza gusigasira iyo ntego yo kugira ngo abanyarwanda tubumwe tureke kugendera kuri ya mateka mabi twasigiwe n'abakoloni ndetse n'abamwe mu banyapolitike babi bakaza bakayibakiraho ku butegetsi bwa Parimehutu no ku butegetsi bwa Emerenide musoza rero ni cyo rwose nasaba yuko ingengabitekerezo ya genocide tugomba twese abanyarwanda gushyira hamwe tukayirwanya kuko nta numwe uzavanamo icyiza